reka dusome ijambo ry'Imana turi buganire uyu mugoroba tuaye kaze n'abandi bose tutaba duteranye imigani ibice 24 n'umurongo wa gatandatu turasubira dusome imigani 15:22 imigani 24 murongo wa gatandatu imigani 15:22 Bibiliya iravuga ngo uzaje gusembura intambara ufite inama z'ubwenge aho abajyanama benshi bari haba amahoro Uzaje gusembura intambara ufite inama z'ubwenge aho abajyanama benshi bari haba amahoro kandi ipfa ubusa ariko aho abajyanama benshi bari irakomezwa subiremo aho inama itari imigambi ipfa ubusa aho abajyanama benshi bari irakomezwa kuko bisanzwe murabizi ko buri cyumweru tuba dufite ijambo twigaho iki cyumweru dufite ijambo rivuga ngo inama nziza iganisha ku sins Hano rero hari ijambo bari bavuze ngo nujya gusembura intambara ucokoza intambara ushaka kurwana ngo uzaba ufite inama z'ubwenge kandi ngo abajyanama haba amahoro bavuze umujyanama bavuze abajyanama benshi barongera baravuga ko aho inama itari imigambi ipfa ubusa ni ukuvuga ngo ahantu hatari inama imigambi zipfa ubusa Reka tuganire rero kuri iri jambo gahoro wenda tuzakomeza muri iki cyumweru Ninde ugomba kugirwa inama Ninde ukeneye inama Mukisubizo choroshe n'umuntu wese wiza keneye inama mutunza keneye inama munyabwenga keneye inama igihugu keneye inama umutegetsa keneye inama nta muntu n'umwe ubaho udakeneye inama keretse igipfu ariko umuntu ufite ubwenge buzima akenera inama kuki umuntu akeneye inama kuki umuntu atihagije ngo avuga ati nta kamaro k'inama nakurikiye ari umuvuga butumwa umwe Tanzania yari kwa agenda nyine no abantu berekwa ngira ngo yabajije umukobwa umwe haya mubaza ati se warashatse ati narashatse ufite abana bangahe babiri ariko ubana n'umugabo ati atoya
kondavuka se wabana atoya se wabana twaratandukanye ati none umugabo wawe ari ati nguyu apiye kururya agiye kururya mpungu ngo arangize akurikirana urya mukobwa uwo mu pastor afite ibibazo kuva nabaho kugeza igihe nyamukobwa yavuze ko ari umurozi avuga uburyo yishese urya bashakanye araho aravuga aramuna ngo none waje ngo nkugire inama ati utandukane n'uyu ugende usange umugabo wawe niba ushaka kubaho aravuga ngo yishe nyina ngo kandi nyina ariho abayeho ntacakora nta mumaro araho kunguko ko ndaganisha ku ijambo iki inama agaruka kuri nyamuhungu aramubwira ati none wewe ubundi ufite imyaka ingahe aravuga kuko udashaka gushaka umugore wawe ukaza gushaka uwatandukanye n'undi ese ubundi niki cyakubwiraga ko muzabana usibye kumenya ayo makuru inama irakenewe nubona umuntu karagirwa inama ndahaye yumva hari icyabuze mu buzima hari icyabuze mu buzima inama tuyikenera kugira ngo dusobanukirwe muri bimwe tutazi kuko hari ibintu umuntu atabazi ariko yibonye inama iragufasha ukamenya uti nabikoze uko utariko inama umenye ibintu wamenye nabi ukabimenya neza iyo ubonye inama ukavuga utambo nari kumbwira ngo niko byari byakagombye kumera ariko iyo uhuye n'umuntu akakubwira inama biragufasha inama ikugarura mu nzira warugiye mu itariyo ukagaruka mu nzira nziza inama irashobora kukugarura ku mugambi mubi wari wafashe kubera inama ikagufasha ukagaruka inama ikenewe mu gitondo ikenewe nijoro inama ikenewe ubyutse inama ikenewe ugiye kuryama inama uyikeneye mu buzima bwawe bwose kandi tukeneye inama y'umuntu umwe nasomye muri Bibiliya nigenzuye sanga mu buzima bw'umuntu umuntu ahura n'abajyanama 13 umuntu agira abajyanama 13 ahura nabo mu buzima nicyo gituma uyu mwanditsi yanditse yavuze ngo aho abajyanama benshi bari haba amahoro apana umujyanama umwe hari abajyanama benshi haba amahoro hatari inama nta mahoro abaho buriya abantu batandukana kubera iki ni ukubera yuko inama babagiriye zananiranye byanze iyo byanze rero niho haza gatanya abantu bati turatandukana Inama nziza igeza umuntu ku ntsinzi. Inama mbi urabyumva na. Inama nziza yubaka igihugu. Inama nziza yubaka umuryango. Inama nziza yubaka urugo. Inama nziza yubaka itorero. Inama mbi isenya ibyo bintu nyine. Uko mbivuze byose, inama mbi irabisenya. Umuntu nakugira inama uzabanza ushishoze nubwo tuvuze ngo inama ni nziza umuntu nakugira inama uzabanza ushishoze ikibazo dufite nicyo
Nicho kutamenya esungi irinama ninde. Esibyangira nibyo. Nigeze kuvugana n'umukristo umwe hano aravuga ngo ngo hari umuntu wamubwi ati se waje gusengera hano ati hano ati hano naho gusengerwa kubereke ati faranga ziba hano gutangisha amafaranga gutangisha uzotanga uzozu yatanga uri uyatanga uri no mu muhanda arambwira ngo nico canzanye naje gutanga ifaranga nico canzanye mu rusengero naje gutanga ifaranga majyanama ari umunyabwenge ngo wavuze ngo umbwire uwo mugendana nanjye ndakubwira uwo uriwe umbwire uwo mugendana nzahita nkubwira uwo uriwe umbwire uwo muzamwicarana umbwire uwo mubana buri gihe umbwire uwo mukorana ibiganiro nanjye nzahita nkubwira uwo uriwe kuko umugendana byanga bikunda hari inama guha kera bageze baci umugani ndagira ngo abantu bakuru ngo wisunze imfura ngo izimusige ifuru wisunze umunyabwenge uzaba umunyabwenge nugendana n'umuntu ugambana ngo uzasenye nugendana n'umuntu uvuga abandi ugenda uvuga abandi ugenda usebanya amaherezo uzaruha usebanya kandi bizagenda utabizi reka tuganire rero abajyanama umuntu azahura nabo mu buzima byanga bikunda muri aba bajyanama 13 utegerezwa kuba warahuyemo n'abamwe nimba mutaranahura muzahura nabo uwambere n'umuntu ushobora kukugira inama atareba kure umuntu utareba kure ureba hafi kandi umuntu ureba hafi utareba kure iyo umubwiye ikibazo ntagira umwanya wo kugitekerezaho kubera kubona hafi atabona kure ahita kugira inama ndabibereka muri Bibiliya naratangaye tiyo kubwira ingaruka z'inama kubwiye arakubwira gusa ati ngiye uko ntekereza nuku kubera yuko abona aha atabona iriya taza kubwira ati nubwo wabikora gutya ariko ndiko ndatekereza ko wagera iriya ugahura n'ikibazo niho bavuze ngo nuza gucokoza intambara nuza kurwana urugamba ngo uzaba ufite inama z'ubwenge ese iyi ntambara ni ingaruka aho nzayirwana gute ubundi intambara ngiye guhangana nayo ingaruka zayo ni zihe reka dusome fasha gusoma Samweli wa mbere 26 n'umurongo wa 7 26 Samweli wa mbere n'umurongo wa 7 n'uw'8 nuko Dawidi na Abishayi bagera muri izo ngabo nijoro basanga Sauli aho yibikiriye asinziriye hakikije amagare icumu rye rishinze ku musego kandi Abuneri n'ingabo ya baryamye bamukikije umurongo wa 8 Abishayi abwira Dawidi ati uyu munsi Imana yakugabije umwanzi wawe nuko none ndakwinginze
nyemerera mutikure icumu rimwe gusa mpamanye n'ubutaka sinongera ubwa kabiri. Amen. Amen. Hano Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo karindwi nijoro Dawidi na Abishai bajayo basanga Sauli ry'umusego Abuneri n'izindi ngabo bari baryamye bamukikije Abisirayeli niko kubwira Dawidi ati uyu munsi Imana ikugabije umwanzi wawe none ureke mushite kumutaka n'icumu rimwe gusa. Izi nkuru muraziza uburyo Sauli yahize Dawidi aramuhiga aho ariye akabara hageze yabageze mu mujyi agezemo akamusangamo umudugudu agezemo akamusangamo Sauli Dawidi arahunga mwabantu Dawidi yawunze Sauli mu buryo udashobora gusobanura noneho ngo agera ahantu hamwe bazana ijoro binjira ahantu ngo amare kwinjira bahasanga Dawidi nihwari n'ingabozi ariko ntibabimenye no barangise noneho Abishayi ngo abwira Dawidi aramubwira ati uyu munsi Imana yakugabije umwanzi wawe ube ngutekereza iminsi tumaze twiruka duhunga twiruka kugeza umunsi wa none Imana yatwibutse aramubwira ngo ndeke gusa ndamutera icumu rimwe gusa rimwe sabiri ndamutera rimwe uzasome ko turavuga kugirwa inama n'umuntu ureba hafi umuntu utareba kuri kandi inama ye uzugira ngo nukuri utashishoje wagira ngo nukuri uzibuke neza ko Dawidi yageze ahandi asa n'ugiye kumva ngo aragenda akeba ku mwenda wa Sauli bibi yavuga ngo amaze kukata ngo umutima uramuseka umutima wa Dawidi uramuseka uramubwira ngo icyo ukoze inama za bene abo bantu uzashishoze umuntu utareba kure ntaza kubwira ingaruka Dawidi yavuze ijambo aravuga ngo wasizwe amavuta sinshobora kumukoraho umuntu wakoreye Imana nta mwanya mfite wo kumugirira nabi kandi urebye inama yari asa namubwiye ati uyu mwanzi uri mu kuguhiga n'ubundi bavuye gaho ngaho ugira se ngo barakangutse ngo bareka kumukurikirana bavuye aho bamaze guhunga Dawidi avugana nabo Sauli amenya ko Dawidi yakebye kumwenda aramubwira ngo ndushije ngo uri umugabo uransumbye ati ndetse uzaba umwami Abishayi baracyariho na bugingo n'ubu uwo yarapfuye ari kumwuka wa Abishayi uracyariho uracyakora uri mu bantu uri mu Kristo turi mu bantu bo hanze uri mu bantu bari mu nzu y'Imana soma abami ba mbere gice cya 12 abami ba mbere gice cya 12 n'umurongo wa 10 gice cya 12 n'umurongo wa 10
Nuko abasore babyirukanye nawe baramusubiza bati subira kuri karindwi tangira kuri karindwi baramusubiza bati niwemera kwigira umugaragu waba bantu uyu munsi ukajya ubakorera ukabasubiza amagambo meza nabo bazakubera abagaragu iteka ryose agiriwe nabo basaza ahubwo ajya inama n'abasore babyirukanye nawe bamuhatsweho ku murongo wa 9 arababaza ati murangira nama ki turi busubize abo bantu bambwiye ngo nimunorohereze uburetwa data yabakoreshaga murongo wa 10 nuko abasore babyirukanye nawe baramusubiza bati uzabwire abo bantu numuhungu wa Salomo ariko Rehoboamu akaba yarakoranye n'undi witwa Yerobowamu Yerobowamu ya ntiyabayeho neza ku ngoma ya se wa Rehoboamu ariwe Salomo noneho Yerobowamu ngo arahunga ngo amare guhunga umuhungu wa Salomo ategetse abaye umuyobozi baragaruka baraza baza kumubwira batariko twari twarahunze iso yadutwaje igitugu ntiyadutwaye neza kandi twese dukomoka kuri Dawidi none ga nyakubahwa turaje ngo tuyobore ko birumvikana nuko Rehoboamu arakiye ahamagaye abagabo abasaza arababwiye ati rero aba bantu baje kandi nimwe mwana banye nico gihe baje ngo mbakire none se muravuga iki niki ni gihe nama mwumbira baramubwira bati abantu ubwo baje bakaza ngo batware ubundi imbaraga z'umwami n'abantu niko bibiliya zivuga iravuga ngo imbaraga z'umwami imbaraga z'umutware imbaraga z'umutegetsi ngo n'abantu iyo umutegetsi ngo abantu batangiye kumushiraho nta mbaraga bagifite hati batware neza ubakire nta kibazo kiriho nibwo buryo bwiza ngo ava ku bagabo aja ku bantu ngo babyirukanye bibiliya ijambo ry'Imana ryavuze ngo babyirukanye bakuranye ngo arababwira ati se mwebwe mubivugaho iki kuri aba bantu baramubwira abahungu bati ntubona uzobabwire ngo data yagukubise iyi bibiliya yavuze ngo umunyafu ati data yageze abakubita umunyafu nzabakubita ikibando abantu bareba hafi bibiliya iravuga ngo yari yabahaye iminsi itatu ku munsi wa gatatu baragaruka ngo amare kugaruka ngo bashike bagere imbere y'umwami bamaze kumwa Rehoboamu abasubiza kurya abasore bamubwiye nihuza wumva inzu zacitsemo 12 niho hacitsemo inzu 10 zija hamwe izindi nzu ebyiri zirasigara no kuvuwa munsi wa Rehoboamu ndetse Rehoboamu ngo bari Yerobowamu bari gumura baragenda ngo bagende bashaka kubakurikirana ngo baze kubarwanya Imana irababuza iravuga ati ntiyagira umuntu bakoraho mwanzi inama zanje mwanzi inama y'umuntu ubona kure ubwami bwacitsemo kubera iki kubera inama y'abantu bareba hafi iyo ni inzira imwe abo ni abantu duhura nabo iteka ryose mu buzima bwacu hari abantu duhura nabo bakatubwira inama ariko ntibatwereke aho imbere ngo batubwire ngo ingaruka ziri ni ntibashobora kukubwira ingaruka kuko batabona hari abo ni abajyanama ba mbere aba kabiri kugirwa inama n'umunyempuhwe mundu w'impuhwe ukurikije amarangamutima
ama emosyo abona abantu satuhura nabo bashobora kutugira inama ukamubwira amakuru wamubwira ibibazo afite kubera zampuwe kubera emosyo uburyo yumvise kibazo agahita kugira inama ubona wazakwinjiza mukaga abona abandi satuhura mu buzima babaho babaho abo babaho umuntu ushobora kuganirira kurya wagiye kuganira sinigeze kwabwira ko navuye rimwe ndi kuri moto ikigari noneho imoto ngo itibe ndavuga ngo mu izina rya Yesu noneho uwarundwaye arambira ngo sire umpastori ti ngo reka nkubwire amakuru yanje ariko yema ariko abantu bafite ibibazo mu mutima arambwira turagenda hona rekonje ndamandese ko mbaye mona tugiye gushika uko se ndagusubiza ryari ati banzura iki sindamara ega twageza nari konje aho namusubizaga gute kane numvise ababaye nibyo yavuze nyine narabyumvise ariko ndako nari kumusubiza nubwo nabyumvise nubwo nari numva biremereye nari kwanza gatekereza namara gutekereza nkabona kumusubiza ariko iyo nkurikiza impuhwe emosiyo uko numvise nari kumubwira ibintu bitamufasha kubera iki amarangamutima ni mabi uzo banza urebe ko umuntu mwavuganye atakugira iyi nama bivanye n'amarangamutima uburyo yumvise ikibazo uburyo yumvise ibikuremereye uburyo yumvise ibikubabaje narangiza agusubize bijanye n'amarangamutima ye bizakugora reka dusome itangiriro 16 murongo wa mbere guhera kuwa kane itangiriro 16 umurongo wa mbere kugera kuwa kane Sarayi umugore wa Aburahamu ntibari babyaranye kandi yari Hagari Sarayi abwira Aburahamu ati dore Uwiteka yanyimye urubyaro ndakwinginze gira umuja wanjye ishoreke ahari nazabonera urubyaro kuri we Aburahamu yumvira Sarayi murongo wa gatatu nuko Aburahamu amaze imyaka 10 atuye mu gihugu cy'i Kanani Sarayi umugore we ajyana Hagari umunyegiputakazi umuja we amushingira Aburahamu umugabo we amen rekera gutyo kugirwa inama n'umuntu wuzuye amarangamutima abarundi bazavuga ngo ibigumbagumba Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo uzabyara Imana apana abahanuzi apana abantu beretswe Imana yaraje yonyine ibwira Aburahamu ngo uzabyara umwana ni njye ubivuze biragenda Sara tegereza umwana biragenda imvugo y'Imana Sara yagize ngo ni hirya y'ejo Imana imubwira tuzobyara umwana agira ngo ni nyuma y'ukwezi biragenda ngo bize kugera iriya umugore abamaze kuremererwa mu mutima amaze kuremererwa kubera ubwo bubabare n'ubwo buremere ahamagara umugabo aja kumugira inama aramwira atumva rero nkubwira njye uko mbona iby'Imana yavuze sibyo kwanza niyo yanemye umwana none rero uyu mujakazi wanjye umwinjirire iriya Bibiliya yavuze ngo niwe uzaducikura tutazaba incike uyu niwe uzaducikura Bibiliya yavuze ngo ubwo Aburahamu ntiyigeze asubiza amaso inyuma
ntiyigeze asubira gutekereza yarebye akababaro k'umugore uburyo amerewe n'uburyo ayamubwira areba yo maranga mutima yiwe areba ubwo babare bwiwe aravuga atariko uyu muntu kuko ababaye reka mbikore gutyo ngira ngo aho simpasobanuye cyane kuko sibyo mpanjamo ariko muzi ingaruka zabaye muzi byago byabaye uriya mukobwa gusa agitwite muri ya mujakazi we agitwite ataranabyara agitwite ingaruka ntizagarutse kuri Aburahamu wenyine zagarutse ku mugore Sara ngo yagira ngo aravuga ariko atariko attention witonde ndatwite wewe uri mu biki Sara kandi kaja ni wowe wari wabivuze ibibazo biriho na bugingo n'ubu n'abana bakomoka kuri Ishimaheli Abrahamu yabyaye kubera iki inama y'umugore bijanye n'akababaro kiwe buriya Bibiliya ndizivuga ngo isobanure neza ariko ibintu yamubwiye ni byinshi yaramusobanuriye ararira aramwereka aramwira atariko aho Abrahamu atari kunyine reka numviye inama uburyo umuntu ababaye uzirinde kugirwa inama n'umuntu ukurikije iki amaranga mutima ye abami ba mbere ibice 21 abami ba mbere Numero 21 Murongo wa mbere Kandi hariho umugabo witwa Naboti w'Iyezereli yari afite uruzabibu Iyezereli hafi y'ibwami kwa Ahabu umwami w'i Samariya Komeza. Ahabu abwira Naboti ati mpa uruzabibu rwawe kugira ngo ndugire igihambo cy'imboga kuko ari hafi y'urugo rwanjye ngo washaka naguha ibiguzi byarwo ku ifeze murongo wa gatatu Naboti abwira Ahabu ati biragatsindwa n'Uwiteka kuguha gakondo yabasogokuruza banje murongo wa kane maze Ahabu ataha afite agahinda n'uburakari kubwo ijambo Naboti w'Iyezereli yamubwiye ngo sinaguha gakondo yabasogokuruza banje nuko aryama ku gisasiro cerekeye ivure yanga kugira ico afungura amen komeza murongo wa gatanu hanyuma umugore we Izebeli araza aramubaza ati niki kiguteye agahinda kikakubuza kurya nawe aramusubiza ati nuko navuganye na Naboti w'Iyezereli amubwira nti uruzabibu rwawe turugure ifeza cyangwa washaka naguha urundi muti naguha uruzabibu rwanjye murongo wa karindwi umugore we Yezebeli aramubwira ati dorere ntutegeka ubwami bwa Isiraheli byuka ufungure ushire agahinda ninge uzaguha urwo ruzabibu rwa Naboti w'Iyezereli murongo wa munani aherako yandika inzandiko mu izina rya Ahabu azifatanisha ikimenyetso cye azohereza abatware n'impura bo mu murwa we n'abaturanyi na ba Naboti amen uvuga ijambo rya kabiri mu buzima umuntu ahura n'abantu bashobora kumubwira inama
umubwiye ikibazo umubwiye intambara ufite kubera umubabaro kubera uburyo byakiriye akakugira inama bikurikiranye na emosiyo amaranga mutima ye nabo uti yari umwana ahabu yari umwana nabo utakaba umuturage ngo bucyarage ati ntiruzabibu rwawe nabo utaramubwiye ati ntaruzabibu ngo ntarwo ngo ariko ako ni igitangaza umuntu w'umwami yobabarira ikintu kitari cyo akarima k'umuntu umwe mugi ngo yamaza yarakaye ngo ashike yanga kurya icya kabiri ngo aracurama aryama acurama ko murumva mwebwe yari muzima none umugore araje aramubwira ati se kwinu urya ati sindye ko wacurama ati n'umubabaro nagize wiki ati wanabote nabote yagize gute ati namwatse rwa ruzabibu ngo arangize ansubiza nabi ararunima atari ku wa mugabo wibagiwe yuko uri umwami uri muzima umwami w'igihugu ntabotse ngo arakurakaje unaniwe kurya uracuramye zuka ninje gukuriraho nabotse nimba ari cyo kibazo ufite nyamugore siko kwandika urwandiko nabotse nyina arabyuka umwami wumva arabyutse ararya ntawe uzumenye ibyo yari ariko ntiyariye bike nimba aramubyukije ijoro rigeze hagati harariye ngo amare kurya aricaye umugore aragiye yanditse inzandiko ngo amare kuzandika yamahuruza abantu ngo amare kuhuruza abantu baraje ngo amare gushika ngo aravuga ngo bashaka abagabo babiri b'ibigoryi ngo bashinja Naboti ngo ko yatutse Imana n'umwami aho nababwiye ngo bene uwo muntu ntibaza bareba ingaruka byarangiye abagabo baraje ngo amare kuza babashinje Naboti ngo amare kumushinja bati mumutera amabuye afe tasoni Naboti ntaraterwa amabuye Naboti ntarapfa Naboti ntamaze gupfa umuhanuzi ntaje kubwira habo aramubwira ngo hariya mwiciye Naboti ngo niho imbwa zizarigatira amaraso yawe niho uzagwa umugore wa Ezebeli ntiyasigaye ari umupfakazi ntiyagiye mu ntambara bashika bakamurasa bamara kumurasa harya kuri ka kagezi ngo reka birukanke baze koza ngo bamwoze boze n'indogobe ngo bashike harya niho yaguye harya biciye Naboti niho Ahabu yaguye abo bandu babaho abandu bamaye mushya maranga mutima tuze tubwira ibibazo akama gusubiza haka ati cece kagenda ukore gutya ariko ubundi uri mubiki wewe mugabo azagukubitaga toka genda umubwira ati hubwo sohoka genda kwari kumundi se wahavuye ngo ubwo se wicaye kuki Esteri 5:14 Esteri 5:14 soma nuko umugore we Zereshi n'inshuti ze zose bamugira inama bati nibashinge igiti kirekire cya mikono 50 maze ejo uzavugane n'umwami umusabe Mordekayi ukimumanikeho uhere ko ubone kujyana n'umwami mu nkera unezerewe nuko Amani ashima iyo nama aherako ashinga igiti amen ariko ibipfubi bisalama ko murumva namwe Amani avuye kubonana n'umwami na Esteri ngo arangize Amani araje abwiye akoranije umugore abwiye n'abandi arabwiye ati ariko muza amakuru batese name batejo none twari muri fete njewe na Serus na
na Esteri ariko Esteri yamye avuga ngo ngo arashaka kutokora inama ejo tuzabana nawe niko niko Esteri yavuze kandi ninjye n'umwami gusa njewe n'umwami na Esteri hati bintu byarangiye aho abanda batiko rero ntabwo woja mu nama usize Mordekai hano genda uconga igiti cyiza numara gushika mutarakora inama uhite usaba gatwe ka Mordekai ubanze umubambe numara kumubamba ubundi kuja muri fete umerewe neza ngo yamavuga ngo yinama ngo ni nziza ngo ni nziza ndagira ingaruka ni muzizi si wowe akigiyeho ni wowe akigiye iyo banamureka taba yarapfuye gurwo rufu yadasongoza icyo giti se baba barakimubanjeho yaragishonze aragichonga neza ndawuze umenye uburyo yagichonze neza neza amerewe neza ndakibazo mu gisongoze neza bakimushira inama inama z'abantu babona hafi bizirinde umuntu uzabwira ibyawe agahita akugira inama bivanye nuko wabonye ababaye we wabona arababaye atari kuri umuntu rwose anshizeho umutima ya urapfuye senga Imana mujyanama wa gatatu umuntu azahura nawe nukugirwa inama n'umuntu wuzuye inzigo ubugome utabizi hey! Kugirwa inama n'umuntu wuzuye inzigo mu mutima n'ubugome utabizi wewe ukuzubona duhura n'abantu benshi ugahura n'umuntu ntumenye igihe yakurakariye ndi wewe niko asanzwe asanganwa ubugome mu mutima wiwe hanyuma ukaza kumugisha inama yamara kubera bwa bugome n'anzigo iwe akugira inama z'ingaruka zizakubaho akugira inama azi neza yuko ingaruka z'ibyo akubwiye atari nziza imigani 29 n'umurongo wa gatandatu ihute imigani 29 n'umurongo wa gatandatu soma mu gicumuro cy'umunyabyaha harimo umutego gicumuro cy'umunyabyaha harimo umutego ategerwamo ariko umukiranutse arishima akavuza impundu amen reka nsome bibiri ijambo ry'Imana twumve 29 n'umurongo wa gatandatu haravuga ngo hano bibiri ijambo ry'Imana umugome agwa mu mutego w'icyaha cye nyamara intungane iraririmba ikanezerwa umugome agwa mu mutego w'icyaha cye shaka kuvuga iki turaza gusoma hariya ni ukuvuga ko urya mugome akugira inama azi ingaruka zizakubaho kandi nawe zikamugarukaho zimugaruka atabiziwe ariko inama we yakugiriye abazi neza ko ari inama y'ubugome tore muri bibiri soma Samuel wa mbere 13 Samuel wa mbere 13 n'umurongo wa mbere se tugenda nibyanditswe nibyo bizabifasha 13 n'umurongo wa mbere Sauli ubwo yimaga yari amaze imyaka 30 kandi amara imyaka 2 ku ngoma muri Isirayeli. Naho komeza twumve. Bukeye Sauli yitoraniriza abantu mu Isirayeli 300,000. Muri abo 200,000 byabanaga na Sauli imikimashi no Simba usome kuri gatatu. Bukeye Yonatani anesha
abanyagihome cy'abafilisitiya ci hanyuma Sauli avugisha avugisha ihembe mu gihugu cyose kugira ngo abanye abaheburayo babyumve kuri kane abisirayeli bose bumva bavuga ngo Sauli yanesheje abanyagihome cy'abafilisitiya kandi ko abafilisitiya bazinutswe abisirayeli abantu bateranira igirugari bakurikira Sauli nuko abafilisitiya bateranira kurwanya abisirayeli bari bafite amagare inzovu eshatu n'abagendera ku mafarashi ibihumbi bitandatu n'abantu bangana n'umusenyi ku kibaya cy'inyanja ubwinshi barazamuka bagandika imikimashi iburengerazuba bw'ibatevan kuri gatandatu abisirayeli babonye ko bari mu kaga kandi ko bihisha mu bishuki no mu bitare no mu bihanamanga no mu myobo komeze komeza ariko oya twasomye atariho murambabarira twasomye atariho rwose ni Samuel wa kabiri numvise natinze gusa ariko nariko numva atari byo Samuel wa kabiri 13 nyine kugirwa inama n'umuntu wuzuye inziko numvise ntanda ibyo nariko nshaka bitarimo umurongo wa kanga umurongo wa mbere kandi Abusalomu mwene Dawidi Samuel wa kabiri 13 yego eh kandi Abusalomu mwene Dawidi yari afite mushikiwe mwiza witwaga Tamari bukeye Amunoni mwene Dawidi aramubenguka Amunoni ahaga bituma arwara kuko yari umwari kandi abona ko bimukomereye kugira icyo yamukoraho Amunoni yari afite inshuti ye yitwa Yonadabu mwene Shimeya mukuru wa Dawidi kandi Yonadabu uwo yari umugabo w'ingurumbanya cyane umugabo wiki w'ingurumbanya cyane aramubaza ati wa mwana w'umwami we niki gihora kikuba kikunanura uko bukeye none aramusubiza ati umva nabengutse Tamari mushiki wa mwene data umva rero kuri gatanu inama yamubwiye Abusalomu numva iyo nama Yonadabu aramubwira ati iryamire ku buriri bwawe wirwaze maze so naza kukureba umubwira uti ndakwinginze reka mushiki wanjye Tamari aze ampe icyo ndya antekere ibyo kurya hano imbere yanjye kugira ngo mbirebe mbirire mu ntoki ze nekera gutyo reka mpavuge nihuta ese turi kumwe kugirwa inama n'umuntu wuzuye ubugome wuzuye inzi gutabiza Amunoni yari umuhungu wa Salomo Salomo yari afite abagore babiri Amunoni akagira nyinuko noneho bukeye Amunoni ngo abenguka yifuza mushikiwe ariko uwo mwanyina wabo ese nibyo sinzi nimbari weno yari muhungu Salomo yari umuhungu wa Dawidi noneho bakavukana Salomo akavukana na Amunoni bukeye noneho
umva nkugira inama wewe ugende wirwaze ugende wirwaze numara kwirwaza uzabwire so ngo ndashaka Tamari Tamari azaze andekere ibyo kurya kandi nzabirira mu ntoki ze nurangiza uzamufata ariko murumva namwe Amunoni yagize ngo yagiriwe inama nziza nawe yagiriwe inama y'ubugome y'umuntu wuzuye inzigo ngo amaze gukorana na Tamari icyo cyaha amaze kumukorera gukorana na wica Tamari ngo yagiye aha yarira inzira zo yose cyari kizira bimwe bikomeye ngo ashike Salomo aramusaza aramwati se niki cyakikuriza aramubwira ati ceceka ceka kurarizwa niki ati hangana bwarakeye abwira se nawe aramubwira ati turashaka ko tujya gutambira Imana dufite ni fete tugende tujyane twese abana bawe turashaka ko tujyana baragiye ngo mare kugenda bageze iri afite umugambi ngo ashika tera Amunoni icumu yanyamutera icumu yamapfa aziziki inama y'umuntu wuzuye inzigo yamugiriye ngo ni inshuti ye tiwibaze ngo uzagirwa inama n'umuntu muhuye mu muhanda uzagirwa inama mbi n'uwitwa ko ari inshuti yawe yuzuye inzigo utabizi ko harimo inzigo biradusaba rero gusenga dushakisha abantu batugira inama itugeza ku ntsinzi Bibiliya yavuze ngo nuza gukora intambara ngusabanze umenye ukuge nimba wagiriwe inama n'abanyabwenge urebe uwakugira iyo nama kugiye kurwana ninde wakugiriye inama ese uzayitsinda tuzayitsinda Esteri dusoza ariho dusoreza tuzakomeza Esteri gice cya mbere n'umurongo wa 16 kugira ngo Esteri gice cya mbere umurongo wa 16 Esteri gice cya mbere umurongo wa 16 aravuga ngo Memukani asubiza mahanga yose ari mu bihugu by'umwami Ahasuwerusi byose. Ehe, komeza gato. Kuko ibyo umwamikazi yakoze ibyo bizamamara mu bagore bose bitume basuzugura abagabo babo. Nibivugwa yuko umwami Ahasuwerusi yategetse ko umwamikazi Vashti amwitaba akanga. 18 ndetse uyu munsi abatwarekazi bo buperera ibyo umwamikazi yakoze nabo niko bazagira abatware b'umwami bose nuko rero hazabaho agasuzuguro kenshi n'uburakari. Amen. Soma Mariko mpasoreze rimwe Mariko ibice 6 n'umurongo wa 19. Mariko 6:19. Ariho dusoreze. 6:19. Nce cyatumye Herodia amuhigira ashaka kumwica ntiyabona uburyo. Komeza. Kuko Herode yatinyaga wera aramurinda. Ndetse Herode umwami amwumvise akora byinshi amwumvira
anezerewe gusoma 21 noneho uburyo buraboneka ku munsi wo kwibuka uvuka kwa Herode ararika abatware be n'abatwara ingabo n'abakire b'i Galilaya ngo baze mu birori umukobwa wa Herodiya araza arabyina Herode n'abashitsi be baramushima umwami niko kubwira uwo mukobwa ati saba ico ushaka cyose ndakiguha soma 24 arasohoka abaza nyina ati nsabe iki aramusubiza ati saba igihanga cya Yohana umubatiza usaba inama kugirwa inama n'umuntu wuzuye iki inziko Herode yari yazanye umugore w'umuvandimwe we Yohana aragenda aramubwira ngo ibyo wayikora sibyo ariko umugore agashaka ngo ashakwe na Herode kuko yari umwami bisa naho biryoshe Yohana ngo abibwira Herode no bibabaza uyu mugore Herodia ngo biramubabaza cyane ababazwa na Yohana uburyo haya mubuza kuja gushaka kwa Herode biramurya aramushakisha arabura none ubukeye Herode ngo agira ibirori ngo amare kugira ibirori atumira abategetsi atumira abayobozi ngabo baraje ifeti irabaye Herodia ngo arafite umukobwa uzi kuririmba nyamukobwa araje araririmbye aratambye abantu baranezerewe umwami aranezerewe ngo arahamagara ati wa mukobwa we ngwino hano atusaba ikintu ushaka uburyo unejereje abantu banje natumiye uburyo wabanejeje usaba icyo ushaka nyamukobwa ngo yumve ko bamubwiye gutyo yari umwana ufite ubwenge igitangaza ariruka atereka mbanze nje kurebwa kubwira mama ambwira icyo ndi busabe umwami yambwiye ngo nsabe icyo nshaka aragiye ati mama barambwiye ngo nsabe icyo nshaka ni ku mwami ambwiye none nsabe iki yamamubwira ngo usabe umutwe wa Yohana mutima wuzuye inzigo inama irimo inzigo ugenda usaba umutwe wa Yohana Bibiliya zivuga ngo byababaje Herode aborukwagira ubwo Yohana ga yarafunze Herode aravuga ati okay ko ari cyo wasabye nibagende bamurebe baragende ngo bashike bafata Yohana bamuca umutwe barawuzana ngo bawushira ku mbehe aho wa mukobwa nawe ashira nyine umwana ndi yarazi nyina umuti w'inzigo afite nyina umwana ndi yarazi ubugome nyina afite kuri Yohana nicyo gituma nababwiye ngo turebe neza tutazagirwa inama n'abantu buzuye inzigo tutabizi kandi bazi ingaruka ziri bukubeho ngira ngo imbere tuzahasanga inama nziza zizatugeza ku ntsinzi tuzaganira abantu bashobora kutugira inama nziza zitugera ku ntsinzi zitugera ku byiza ziduhesha amahoro ziduhesha umunezero ziduhesha ibyishimo zituma dutera imbere aba nabo ngiyamvuga dutegerezwa kumenya kubera yuko duhura nabo bari muri iyi si bari hanze ariko bari na hano mu rusengero tugira ubwenge dusaba Imana ubwenge buzaduhesha kumenya umuntu uwo ari we wese ukugira inama banze umutega amatwi numa rubanze ugende uje gushishoza uvuga ute se ibi nibyo ibambwiye nibyo ese ibindi byonsenyera ese ibindi byontera ingaruka ese uyu muntu ambwiye ni urukundo amfitiye ako se wewe uhuye n'umuntu bwa mbere ngo akugira inama mutaragendanye ngo aragukunda impuhwe Imana idufashe Imana ibaheze umugisha ijambo ry'Imana ryavuze ngo aho inama itari imigambi ipfa ubusa ahatari inama imigambi abantu bategura izipfa
ariko ngo habajyana amabari ibintu bizabigenda neza abana abajyana amababi nk'iya imvuga tuzaduhura nabo mu buziba tugendana nabo tubana nabo twiriranwa nabo abandi turararana ariko akakugira inama uha yugira ngo none ngwagufitiye impuwe ntampuwe azingaruka zizakubaho ariko Imana ishimwe yaduhaye umwuka wayo yaduhaye umwuka wera yaravuze ngo sinzabasiga gutyo nzabaha umwuka wera ngira ngo tuzaza kubaganira inama umwuka wera azatanga kandi arakwiriye iyo tumuteza amatwi aradufasha kandi akaduhindurira amateka n'ubuzima kandi akaduhesha kumenya abantu bose batugira inama inziza n'imbi reka dusenge Imana ese waba warahuye nabo bantu bakagukomeretsa ukababara babahoremera igikomere mu mutima waba warahuye nabo bantu birya tuvuga ugasitara ugakomereka muve hasi dusenge Imana kadusenge Imana dusaba Imana kugira ngo Imana idushoboze iduhe ubwenge bwo gutahura abantu duhura nabo abatugira inama mu buzima ejo tutazaza kwisanga duhuye n'intambara zikomeye zishobora kubabaza umuzima bwacu tukagenda n'ibikomere kubera inama tugirwa n'abantu kandi ubwo n'ubuzima bwa minsi yose n'ubuzima bwa minsi yose inama irakenewe mu buzima kugira ngo dutere imbere kugira ngo tugere ku bikomeye kugira ngo ubuzima buhinduke dukeneye inama ariko se ni iyihe inama ni bande bakuriye kutugira inama zishobora kudufasha data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye dushimiye umugoroba mwiza watanze dushimiye kuba imbere yawe ijambo ry'Imana ryavuze ngo nituza kuja ku rugamba nidusembuze intambara ngo tuzabe tuzi inama twagiriwe ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo tube twagiriwe inama n'abanyabwenge muri ubu buzima muri iyi mibereho yo muri iyi si duhura n'abantu batandukanye duhura n'inama zitandukanye hari izadukomerekeje hari izatumye dusubira inyuma hari izaturemye mw'ibisebe mu izina rya Yesu Kristo reka umwuka wawe wera adushoboze gutahura no gusobanukirwa no kumenya inama izo ari zo dushobora gukurikiza izuba ku buzima bwacu n'ubugingo bwacu izituma tugera ku ntsinzi mwuka wera adushoboze izita tugeza ku ntsinzi uduheshe kuzimenya no kuzitahura kugira ngo tubashe kugukorera neza mu izina rya Yesu Kristo ndasenga iteraniro ryose mana yo kwizerwa mana y'imbaraga abahagaze imbere yacu n'abadukurikirana bose ni wowe uzi umutima wa buri muntu wese uwagiye ahura n'ibibazo bisa n'ibyo inama zidakwiriye ubavure ubasange ijwi ryawe ribakomeze kugira ngo babashe gukora ibikwiriye n'ibitunganye urakoze kutwumva no kudufasha tugiye kuva muri iki kibanza dusubira mu mago ujyane natwe uturinde tusigame uze kutuza mu rugo amahoro maze turushirize kugushima no kuguhimbaza tuzongere tubonane dushima izina ryawe mu izina rya Yesu Kristo dusenze tugukomeye amashi menshi amen Imana ibafashe Imana ibaheze umugisha mugire umugoroba mwiza.